Tuba hari kazi mwese mukomeje gukurikira BTN TV nk'uko bisanzwe uyu numwanya w'ikiganiro menya guteka aho twigira hamwe uburyo ushobora gutegura amafunguro menshi ndetse agiye atandukanye. Uyu munsi twugiye kubatekera ibintu mutari muzi cyangwa se mwari mubiza ariko mutazi uburyo bitekwa. Tugiye kubatekera indyo yitwa beef casserole. Abantu benshi baravuga ngo mfitanye n'uyu beef ariko se iyo beef baba bavuga niyo tugiye guteka wabyibaza ariko uraza gushira amatsiko mu kiganiro menya guteka aho uyu munsi kiganiro tugiye kugikorera muri risede ruhanga ikirezi mukaba mugiye kukigezweho nanjye umufasha Fabiola amfatanyije na muzungu Jeff ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikazi. Koni cyari sede ruhanga ikirezi twamaze kugera mu gikoni hari ibintu byinshi bitandukanye ariko reka mbanze mpe ikaze chef tugiye gukorana uyu munsi chef ikaze murakoze cyane aha watangira wibwira abakurikiye menya guteka amazina yange nitwa Alendi Sante ndi umutetsi muri lisede ruhanga ikirezi ale uyu munsi numvisha umbwira ngo hari ibintu byitwa beef casserole abandi babizi ku yandi mazina uraza kumfasha usobanurira abakurikiye ikiganiro uyu munsi byo giye kudutekera. Okay murakoze cyane. Beef casserole izina ry'icyongereza ariko mu kinyarwanda nicyo tumenyene nk'igisafuriya. Igisafuriya uba ko ni beef urumva n'igisafuriya kinyamazinga uba ko ushobora guteka igisafuriya wenda kinkoko yego urumva bavuga chicken casserole. Iyo tugiye gukora igisafuriya kinyama zinka aha urakoze cyane hanyuma turatangirira ku birungo cyangwa se ibyo turi bwifashishe mu guteka indyo y'uyu munsi. Okay murakoze cyane nkuko twavuze ko tujye gukora beef casserole. Icya mbere tufitemo inyama ni inyama zinka zirote. Yego njya murazibona hangaha nuvuga ngo nta magufa arimo urabona ko dukase dutoya cyane. Yego hanyuma igisafuriya cyacu tuba dufitemo ibirayi. Yego tukajyamo n'igitoki. Mabone igitoki ngiki hano nibiraye njye murabibona hanga twaje tubihata tukabikatamo kabiri. Yego bako mu gisafuriya ibiraye bigomba kuba ari byinshi kuruta igitoki. Yego hanyuma iyo turangiza tuzaza gushyiramo imboga zitandukanye. Hano murabona mfitemo karoti. Yego mfitemo zikase neza cyane. Karoti twakase nagiramo ibitunguru nagiramo zini puwaro bwa bitunguru bw'amababi nagiramo na pavro. Aha. Nkaza kugiramo na seleri. Yego. Nkaza gushyiramo inyanya. Yego. Hanyuma nkaza gushyiramo sauce tomate. Yego. Hanyuma nimara kurangiza ndaza gushyiramo ubunyobwa. Ubunyobwa ndaza kufata mbucishe ku ipanu kugira ngo banze buhindure iki maze buhindure ibara. Yego. Nindangiza mbone kubushyiramo. Aha, of course ni umunyu ntago twawibagirwa. Umunyu akamaro kandi no kugira ngo byongere uburyohe. Yego. Aha hanyuma turakoresha ndabona sauce tomate ebyiri ibitunguru bingana iki? Ibitunguru ni ibitunguru bibiri bitoya bitari binini cyane kandi bitari na bitoya cyane. Aha inyanya? Inyanya na kasinyanya esheshatu. Hanyuma izi nyama tujye gukoresha zingana iki? Izi nyama ni ikiro kubera ko nateguye ko ndibuze kugaburira abantu batandatu. Batandatu. Inyama barazirya kabisa barazirya bazihanga kubera ko kino gisafura cyacu umuntu wagifata nk'ifunguro. Kubera ko harimo inyama urumva wagifata nk'ifunguro. Aha hanyuma ibi byose ni bibisi cyane cyane ibitoki ibirayi uraza kubanza iki? Hanyuma icyo ndibuze kumanza ndabanza mfate zino nyama zitogose. Nizimara gutogota ndahita shyiramo ndahera ku birayi ndetse igitoki ndahita shyiramo iki imboga biteke bize kubira. Ni ukuvuga ngo ukuyemo ubunyobwa ibi bindi byose urabishyire byose ndabishyiramo ndamaza no gusinyama. Yego nizimara gutogota maze kubona ko zatogose ndahita shyiramo ibirayi kubera ko ibirayi nibyo bishya mbere y'igitoki. Yego ndamaza shyiramo ibirayi ndahiza nkukizemo iki igitoki. Ni ukuvuga ngo ntago bigiramo icyarimwe harabanza igitoki nicyo gishya mbere. Igitoki gishya mbere y'ibirayi. Ni ukuvuga ngo turabanza ibirayi kandi icyo ndibe ndirinda ni ukwirinda kuya utaza gusaya. Kuko ndamanzamo ibirayi ndahiza nkukizemo igitoki. Hanyuma iki gisafuriya ubundi umumaro wacyo ni iki n'uwuhe?
murakoze cyane igisafuriya gifite akamaro kenshi nuko mubona kenshi harimo imboga imboga tuzi ko akamaro kazo zirinda indwara tukageramo inyama hanga zirimo ibyo bakumubiri hamwe n'ibiraya hanga tukaza kujyamo n'ubunyobwa hanga ubunyobwa burimo amavuta yego amavuta akungahaye kuri vitamine hari ubwoko bubiri bwa vitamine vitamine ziba ziri mu mavuta n'iziba ziri mu mazi iziri mu mavuta rero hanga dusangamo nka vitamine A yego vitamine A irinda ubuhumyi tugasangamo D ikomeza amagufwa yego tugasangamo vitamine E ituma ubashe haba coagulation y'amaraso kuko niba witemye amaraso ari buvure vavu ikora kimwe na vitamine K tusangamo n'izindi ntunga mubiri nyinshi hanyuma ngo munyanyanga dusangamo imyunyungugu yego kimwe imyunyungugu akamaro kayo no gukomeza amagufwa gukomeza amenyo byose urumva ko bino biryo byacu bifite intunga mubiri nyinshi yes hanyuma misengira ikibazo igisafuriya nta mavuta ajyamo igisafuriya ntago bashyiramo amavuta urabitogosa kubera ko iyo bigiye gushya uza gushyamo ubunyobwa kandi ubunyobwa tuzi ko bafite iki bafite amavuta hanyuma ikindi kibazo uyu munsi mfite ibibazo byinshi uranyihanganira ni ukuvuga ngo igisafuriya kiba kirekuye cyane kiba ntabwo kiba kirekuye ntabwo kiba gifashe kiba kiri muri mwayene kubera ko nzagushyamo ubunyobwa akamaro kabwo ni ukugira ngo ubashe kwifatisha yego ushobora gushyamo indi farini ubonye ku ruhande ushobora gushyamo soya ushobora gushyamo ifu y'ingano yego ushyiramo ni farini ariko ngiye kano kanya nahisemo gukoresha iki ubunyobwa nk'uko ugiye nko kuri za mbuga tubona ukajya nko kuri Google usanga bakubwira ko ushyiramo ifu y'ibigori hari ifu dukoresha mu masosi ukayishyiramo ahanga urumva rero ahanga ushyiramo ifu ariko ahanganye nahisemo gukoresha iki gukoresha ubunyobwa ngize ikindi kibazo uyu munsi ibibazo ni byinshi cyane shefu ujya wumva ikintu bita hangover ni nk'umunaniro wenda batewe n'ikintu runaka dufata urugero wenda ukaba wenda wakoze nka siporo yego cyangwa wenda wanyweye nk'agacupa ku bantu bagashobora yego urumva ko ngaho uzagira umunaniro urumva zizaba zakwishe uzahura nayo iki gisafuriya hari ikintu gishobora kuba cyagufasha mu gihe ufite hangover kuko usanga kenshi ibintu by'ibisosi urumva harimo inyama harimo ibitoki ibirayi nta kintu bizagufasha byagufasha kubera ko yaba ari ibiryo byoroshye urumva ko bizahita digestion yabyo izihuta hanyuma uhita wongera ubona iki ubona imbaraga kuko umuntu niba yasinze urumva ko hari ukuntu umubiri uba utari balanced ariko uvuga ko narya ibiryo byoroshye urumva ko bizatuma umubiri ufata imbaraga mu buryo bwihuse bisobanuye mbere tugiye gushyiramo inyama muri aya mazi amazi yamaze kubira cyangwa ushyiranamo amazi arashyushye ntabwo arabira ariko amazi arashyushye turaza gutegereza iminota ingahe kugira ngo dushyiremo bya birayi wakora tegereza iminota 15 kugira ngo ubone gushyiramo ibirayi byawe hanyuma turabitogosa nta munyu urimo umunyu turaza gushyiramo bimaze gushya maze gushyiramo inyama hano ngiye gupfundikira ngiye gupfundikira kugira ngo zibashe kubira uteka ku muriro mwinshi uringaniye unganiki uteka ku muriro mwinshi uteka ku muriro mwinshi kugira ngo bitaza kugutwara umwanya mwinshi cyane yes ni ukuvuga ngo nyuma y'iminota 15 turaza nyuma y'iminota 15 zimaze kubira yego yaza gushyiramo ibirayi niba gushyiramo ibirayi ntegerezeho akanya gatoya nimara kugategerezaho nibimara kubira nabyo maze gushyiramo ibirayi bimaze kubira ndashyiramo igitoki yego nimara kugishyiramo ategereza umwanya mutoya mpita shyiramo zira mboga tayari biba birarangiye ndategereza nibimara ndajya nkomeza mbicunge nimba nabitangiye koroha ndagufata ubunyobwa mbucishe ku ipanu kugira ngo ubashe guhindura iki ubashe guhindura ibara nimara guhindura ibara ndahita mufata mbushyiremo nirangiza ashyiremo shyiramo umunyu nima gushyiramo umunyu ndashyiramo n'agasenda gakeya kugira ngo bize kuryoha ndahinza ndateka kugeza bimaze gushya sosi tomati iraza kujya mu ryari sosi tomati ndayishyiramo maze gushyiramo imboga Okay, nizere ko rero abakunzi b'ikiganiro Menya guteka babonye uyu munsi n'iryo turi guteka uburyo itegurwa ubu tugiye gutegereza ya minota 15 chef yatubwiye hanyuma tubone kuza gushyiramo byabiraye ikiganiro ni Menya guteka ni ikiganiro mugezweho na BTN TV buri wa gatandatu saa 5 z'amanywa
Rero tumaze gushyiramo igitoki n'ibirayi. Tugiye kongeramo karoti, ibitunguru. Yego. Puwaro. Na puwavro. Na puwavro. Na sereri. Na sereri byose tubishyiramo. Ah, kunya numva ngo sereri ntago ari nziza kubagabo. Bimeze bite? Ibyo kubera ko nabushakashatsi byemeza buratangazwa. Urumva ko aho ngaho nta makuru babatanga nyine. Tujye tubagaburira rwose nta kibazo. Ya mujye mubagaburira rwose nta kibazo. Okay. Poivron. Na poivron nabyo ngibi. Na poivron nazo ndabishyiramo. Nima kubishyiramo ndakoresha kano gatambaro kanje kugira ngo bashe kwinjira kugira ngo amazi abashe kwinjiramo hose. Harimo ibirungo byinshi kabisa. Abantu benshi usanga bakunda ibintu biri natirere. Yego. Ibi natirere nibyo byiza kubera ko nta zindi ngaruka bizigira ku mubiri. Yego. Hanyuma turaza kubihisha byorohe cyangwa turaza kubiteka kugeza byoroshye. Hanyuma nsigaje gushyiramo inyanya. Inyanya. Inyanya nazo zirahari. Watubwiye ko ari inyanya esheshatu wakase. Nashyiramo inyanya n'inyanya esheshatu zingizi nakase. Yego. Ni ukuvuga ngo biraza no kuba bitukura kuko nabonye hari na sosi tomate. Gutukura byo biraza kuba bitukura kubera ko harimo zino nyanya ziraza gutuma bitukura. Hari abantu benshi usanga avuga ngo ibiryo bidatukura ntabwo biba biteye apeti. Ese buriya nibyo koko? Oya, ibyo byose nibyo abantu bishyiramo ntacyo biba bitwaye ariko biterwa no guhitamo k'umuntu. Yego. Inama y'umunsi, ikiganiro Menya guteka. Nkuko bisanzwe tugenda tugira abantu inama, inama y'uyu munsi wowe wabagirana iyihe? Murakoze cyane. Nkuko uyu munsi nabateguriye igisafuriya, murabona ko ni ibiryo bitarimo amavuta. Tuzi ko amavuta yabaye menshi mu mubiri akugiraho ingaruka. Icyambere ashobora gutuma ubyibuha. Ikindi ashobora gutuma uhura n'ikibazo wenda cyo kuba wahura n'umuvuduko kubera ko nuyarya cyane wumva ko azagutera iki kibazo. Rero inama nabaha ni ukoresha ibiryo bitogosheje kuko biba bifite intungamubiri nyinshi. Urakoze cyane chef. Yego, murakoze namwe. Hanyuma rero igisigaye ngiye gushyiramo salisa. Ngiye gushyiramo salisa. Urakoresha salisa ebyiri. Ndashyiramo salisa ebyiri. Ndaza kwifashisha icyuma ndiko rwego rw'isuku cyangwa nuko ari byo biri professionnel mu rwego rw'isuku. Isuku mba nyifite kubera ko mba nambaye ga kugira ngo zibashe kugeshya kundinda. Yego. Ubundi icyuma kitakuri hafi ushobora gukoresha akayiko gatoya. Yego. Kugira ngo ubashe kuyikuramo neza. Ubwo ntayiba isigayemo, hari abantu ujya ubona akoresheje sosi tomate agashyiramo n'amazi kugira ngo yose ishire. Ibishizemo kubera ko uburebamo impande zose ubirebamo. Yego. Ibi biraza gufata iminota ingahe kugira ngo turatekamo kugira ngo nze gushya mu binyobwa biramfata hagati y'iminota 30 na 40. Yego. Biraba bimaze gushya neza. Bimaze gushya neza. Hanyuma ntabwo nshyire mu binyobwa byahiye cyane. Urumva ko n'ubunyobwa bukeneye kugira ngo buze gushya. Nubwo ndi bubukishe ku mbabura ku muriro ahangaha nkabaza nkabukaranga ariko urumva nabwo bukeneye gushya. Ndaza kubuteka kubushyiramo bitarashya cyane kugira ngo nabwo buze gushyana nibyo netse. Ubu rero nizere ko tugiye gupfundikira hanyuma tube dutegereje iyo minota chef atubwiye hagati ya 30 na 40. Ubu ngubu ngiye gupfundikira kugira ngo ntegereze iriya minota nababwiye hagati ya 30 na 40 kugira ngo kize kuba cyahiye neza. Yego. Minota 30 ubu noneho hatahiwe iki? Ndabona biri gutogota cyane. Okay, murakoze. Nyuma y'iminota 30 igikurikira nkuko nari nabasobanuye ni ugushyiramo ubunyobwa. Njya nkuko mubibona ahangaha nafashe ubunyobwa
mbukisha ku ipano kujya bashe guhindura akabara nkuko mubona hangaha unyobwo babusa n'umweru mbukisha ku ipano kujya ngo buhindure ibara ndaje nshyiramo amazi ndateka kujya ngo bashe gushya n'ukuvuga ngo abanjushireho bunyobwa gusa ipano nta kindi kintu kiriho nimuze gushyiramo amazi nimaze gushyiramo amazi ubigisigaye hangaha ndaza gufata bwa bunyobwa bwanje mufate mbushyiremo hano yego hanyuma ubu bunyobwa burangaritse ubunyobwa nashyizemo grama 300 300 no kuvuga ngo ntanubwo inusu igeze inusu ntanubwo igeze ubwo byo biraza kumara iminota ingahe kubera ko hari ku ruhande nari nabutetse bwari bwahiye nimbona bimaze kwivanga biba byahiye nshatse na serve umukiriya wanjye hanyuma mu guteka hari igihe abantu bajya gukora amakosa yamara gushyiramo ubunyobwa akavanga ugasanga byashiririye aho biraza kugenda gute aha ngaha kuvuga ngo byashiririye biterwa n'umuriro watetse ukungana biterwa n'umuriro watetse ukungana yego aha ngaha uteka ku muriro mukeya kugira ngo bitaza gushirira mbere dutangira turi gutogosa inyama batubwiye kuri buteke ku muriro mwinshi waje kugabanyuka ryari ndagabanya maze gushyiramo ubunyobwa kuko urumva ko kishyizemo ubunyobwa byahita bishirira uriyo mpamvu mubona nahise ngabanya murabona ko umuriro natangiranye isi yongeye gusozanya aha ibi ngibi nta minota myinshi biri bumare ibi iminota itanu biraba birangiye ntabwo tuvanga oya ni kuvanga ndabambiretse ndabambiretse ndaza kuvanga ngiye guseriva kugira ngo bibe byivanze kuri byose yego mba ni igisafuriya kabisa rero isafuriya dutetse mu kundi ingana urebe ukuntu isosi nese na I can't wait hanyuma ibi biryo harimo ubunyobwa hari abantu busanga barwaye ibintu byinshi bigiye bitandukanye tuvuge nk'urugero abantu barwara diabete ese igisafuriya bashobora kuba bakirya murakoze umuntu urwaye diabete icyo bamubuza ni isukari n'amavuta barayamubuza bamutegeka amavuta agomba kurya kandi aha ngaha njya umubona ko nabiteguye nta mavuta nigeze nshyiramo urumva ko niba nawe nta kintu bamubuje kerekeye n'ubunyobwa urumva ko yayafata nta kibazo hanyuma ikindi kibazo misengira ibi biryo yabifata sangaye ibi biryo mu gikoni tugira ubwoko bw'ibyo kurya butatu tugira inyama amafi n'inkoko kuvuga ko ibiryo birimo inyama wemere kubifata nk'ifunguro pura principale nk'ibiryo nyirizina njyaho kuko tugiramo amasalade ari byo bishobora kurya kugira ngo bigutere apeti urumva iyo umaze kubona apeti bisaba kugira ngo ugire ibindi urya bisaba kugira ngo ushyiremo ibiryo birimo inyama niyo mpamvu rero nk'ibi ngibi ushobora kubifata hagati uri kurya saa sita wabirya nta n'ikindi kintu uriye kandi bikaguha oya nta kindi kintu washyiramo kubera ko ibiryo byose birimo ahangaha murabonamo harimo ibinyamafufu harimo ibirayi babona harimo inyama harimo n'imboga urumva ko ibiryo byose bigize iki birimo kandi kuvuga ko nibajya muri hoteli bakakwakira baraza kuguha amadeseri ushobora gusanga baguteguriye nk'imbuto urumva ko aho ngaho uburiye neza uburiye indyo yuzuye uriye na kino gisafuriya cyanjye gutya uburiye indyo yuzuye yes hari abantu benshi rero wasangaga mu rugo bateka ibiryo nk'ibi ariko mu by'ukuri atazi ko ari byo byitwa igisafuriya nizere ko babimenye ndetse nawe utari uzi guteka igisafuriya nizere ko umwanya mwiza ari uyu nguyu ko ushobora kuba nawe wateka igisafuriya ushobora kugiteka mu rugo ushobora buriya no kubigira business ukajya utekera abantu washinga resitora abantu bakazajya baza kwiyakira iwawe yego kandi urabona ko ntabwo ari ibintu bihenze ku buryo yaba wowe mu rugo cyangwa se ushaka kubikora nka business urabona ko ari ibintu bishobora kuba byakunguka oya kunguka ko wakunguka nk'ubu ndakeka ukigaburira umukiriya ntabwo yaguha amafaranga ari munsi y'ibihumbi bitanu kuba ko ushobora kumutegurira isahani imwe rwose ari nko muri hoteli bitewe na nivo yayo ntabwo yaguha amafaranga ari munsi y'ibihumbi bitanu aha hanyuma urusenda ruraza kujyamo urusenda nagashyize muri bwa bunyobwa nari nakaranze ku ruhande nashyizemo akunyu n'agasenda none se nta handi hantu tugeze dushyira umunyu umunyu wo mu bunyobwa uraza gutuma umunyu aha ngaha iyo utetse ushyiramo akunyu gakeya kubera ko no ku meza hariya mu kanya
nitujya kurya kugira ngo twumve ibyo twatetse ko bimeze turasanga hariho umunyu ya benshi baba bategereje kureba uburyo umuntu arya uyu munsi turaza gushaka umuntu twakira atwumvire neza kuko nimba ibyo biryo byose turamushaka rwose turamushaka aza twumvire sawa umakoze igisafura cyacu kimaze gushya rero tugiye gukiza uburyo bwo kugiserva tugiye kujya ku ruhande hariya tutegure kimaze kuboneka reka dutumire Claude adufashe kumva uko kimeze aha chef yes ibiryo bimeze bite eh bana biraryoshye kabisa byishukuri uhereye kunyama mere kunyama imeze ite imeze neza cyane iraryoshye unya nushyiremo yuko wenda chef ushobora kuba bavuganye nawe mbere cyangwa iki iyo nyama nagikomeye nyama imeze neza iraryoshye iroroshye mbese muri make ni nk'izi nkundo mundi isosi imeze agasosi kameze neza cyane cyane ariko umuntu udafite amenyo ya nyine yaryizo nyama ya ziroroshye ku buryo n'umuntu udafite amenyo rwose kugeza no ku mwana w'uruhenje akarya rwose okay enjoy thank you ndetse mbashimire mwese twabanye nshimire Jeff uri ku buhanga bw'ibyuma bararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN TV abateguriye Menya guteka nakagaruka nibiri wa gatandatu saa 5 z'amanywa mugezweho nanjye umufasha Fabiola mugira umunsi mwiza